akizwa kuko iri juru tujyamo ntabwo ari ijuru ry'abakora ibyaha ni ijuru ry'abantu bari mu nzira ifunganye neza kandi bayihagazemo neza arimo kuyinyuramo neza naraguye rero nyine urumva turakundanye mvuga ngo nzamuhindura ahubwo arampindura nangira kujya njyayo nkaryamana nawe urumva tugakora ibyaha by'ubusambanyi nkavayo nkasubira mu rusengero bigera igihe rero nananiwe kureka uyu mugabo ariko nanirwa no kureka urusengero none rero mpitamo kubifata byose impfubyi bankunda nyine ariko bamuza n'umusore tugomba kubana nibo bahuje nawe aho wabaga oya pasiteri wabo bantu twabanaga umugore we ne waduje n'uwo muntu yari umuntu ukora ubwo oya icyo gene naravuye naje kuva mu kirokore njya mu bantu bitaba Branham mbagezemo rero madamu uwo mugabo wa pasiteri w'aba Branham niwe wampuje n'uwo musore ariko tukiraho ngaho aba Branham arimo ibice byinshi njye nari mu gice cyabo bita kwa William Soto Santiago kandi abantu bagira ikintu bakuramo ubundi abantu babiri bagiye kubana cyangwa babana mu nzu umugore n'umugabo akantu gato badahuje bagapfa bikemera kimwe n'ukuntu akantu gato bahuriyeho kabu bakabakubakika bigakomera rero niba bifate nk'ibintu bavuga ate subwi deni amadeni twara yapfuye cyo gihe nari mfite akazi ntabwo nari inyazi yarayamije rero nangira kugerageza kuyishyura ndishyura kugeza ubwo nagiye ngurisha akantu kakarimo urumva bari baramaye ka mama yuko yatubyariye iwabo ari indushyi gato ya nyine ndakagurisha nari mfite bampa amafaranga ndazanishyura ideni ariko biranga amadeni yanga kurangira mu bumana bwayo yabirebaga ikabona ko ari rya umuntu akizwa akanagwa ariko ikongera ikamagurutsa akabyuka agakomeza urugendo rero muri iyo myaka itandatu nibwo naguye menya ko umuntu yagwa bigashoboka naguye rero nanone nubwo nari natandukanye n'umugabo ariko n'ubundi nagushijwe n'umugabo urugendo TV nukuri genda bemera. Bihe byiza nshuti bakunze urugendo TV muri mu bice bitandukanye ndabasuhuje cyane Imana ikomeze kubaha umugisha abantu badukurikiye abantu bari ibiganiro byacu bya buri munsi Imana ibashyigikira bari mu Rwanda bari mu mpande zose z'isi urugendo TV natwe buri munsi tuba dukomeje rwa rugendo rwacu mu bice bigiye bitandukanye nzi ko saa mu gakire n'undi ushaka kunkurikira kuri social media zitandukanye ushaka kunkurikira kuri Instagram koresheje ayo mazina Facebook ndetse na Twitter ukajya ubasha kubona incamake z'ibiganiro tuba twakoze bitandukanye Jerry ari ku buhanga bw'amajwi ndetse n'amashusho by'urugendo TV duhita dukomeza urugendo rwacu ngarutse muri cya gice cyiza cyane cy'ubuhamya ariko babukomeye cyane ufite inyigisho uza kubukurikira uraza kumva byinshi cyane bizakukwigisha kwihangana kukwigisha uburyo ushaka kubana n'Imana kwigisha uburyo ushobora kugarukira Imana waragiye kure harimo byinshi cyane buhamya tugiye kumva Yesu ashimwe Yesu ahimbazwe amazina ninde ku bantu bagiye kukubona bwa mbere hano ku rugendo TV amazina ni Wamahoro Marie Claire ndi umumama ndakijijwe mfite abana babiri Imana iduhane umugisha cyane ubwo niwe tugiye kuganira ariko mbere yuko twinjira ku rugendo rw'ubuzima bwawe twabanje tugasenga kugira ngo abantu bagiye kumva iki kiganiro byose bagira ikintu basigaranamo uri Imana ishoboye byose uri Imana ivuga bikaba uri Imana itegeka bigakomera uri data twese mwiza turagushimye turaguhimbaje icyubahiro n'ikibi cyawe kanya nk'aka masaha nk'aya tugiye gutambutsa ubuhamya ndetse uko tuyobora nyemerera rero ababwumva bugira icyo bukora ku mitima yabo kandi bakomeze ubiteho barengere buri mwese ubane nawe mu Rwanda no hanze
aho ababasha kumva ubu buhamya bose ubagire neza ubiteho natwubane natwe muri byose bigusabye nizeye kubyumvise mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera amen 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 urakoze cyane twihuse tugiye kwinjira mu buhamya bwawe ubuhamya rero burya nge bufata nk'urugendo rw'ubuzima bw'umuntu nibyo yagiye anyuramo urugendo rwawe rwatangiriye he uvukiye katwinjire mwaho ngaho noneho dutse tunareba n'uburyo nyine ibihe byagiye bisimburana mugani wa babandi murakoze cyane mbanje gushimira abakunzi b'urugendo TV Imana ibahe umugisha kandi ibakomereza amaboko ne ndabashimiye kuba mukurikira urugendo TV n'ubutwari kandi ubwo butwari mu buhorane Imana ibahe umugisha rero nkuko badusabye kubabwira ubuhamya ngiye kubabwira ariko ndagenda ncamo gake gake kuko nibaza ko benshi babwumvise kuko nabucishe ku macano atandukanye ariko umuntu waba atari yabwumva ashaka kuzabwumva bwose ko burambuye ashobora nko kujya ku isimbi TV cyangwa akajya kuri Nkunda Gospel reka rero ntangire mbabwira nkuko nababwiye ko nitwa Maro Marie Claire birumvikana ubu ndu mu mama ariko bambwiye ko navuga mpere mu bwana nakuriye ikayenzi igitarama aho ahitwaga muri komine Kayenzi naravutse rero nk'abandi bana ndavuka ndakura nk'uko abana bakura ariko nisanga muri famiye yo kwa nyogokuru byara mama igihe cyaje kugera rero maze kumenya ubwenge kuko nyine muri famiye ya mama niho numvaga kwa nyogokuru ariho kwa mama ariho kwa data cyane yuko naje no gukura amenya ubwenge nsanga banyandikishe mu byangombwa byabo nabanaga na musaza wanjye icyo gihe tuhaba turi abana babiri maje kumenya ubwenge nifuza kumenya icyatumye nkurira kwa nyogokuru kuko urumva narakuze n'ubundi abantu burya baravuga menya ko ari kwa nyogokuru menya ko atari kwa papa menya ko atari kwa mama nangira kubona ko nyine nakuze nta papa mbona nta mama mbona nyogokuru kuko sogokuru we yari yaranapfuye icyo gihe rero ngerageza gushaka amakuru andanga neza nk'uko namwe mubizi iyo umuntu amenye ko atavuka hano kandi ahari agerageza gushaka umwirondoro we nyawo nagerageje gushaka kwa papa ngerageza kwaza impamvu mama tandeze baza kumbwira ko rero mama yambyaye nyine mfite imyaka ibiri akankira kwa nyogokuru nk'uko bisanzwe mubizi nyine akajya gushaka kuko yari yatubyaye atubyarira iwabo nakomeje rero kuba muri ubwo buzima na musazanje butari bworoshye kwa nyogokuru birumvikana kurerwa na banyokorome na banyoko wanyu na banyogokuru igihe icyo ari cyo cyose warerwa muri famiye ku bantu bagiye baba muri famiye murabizi ko byagenda kose ntabwo aba ari mama ntabwo aba ari papa ntabwo intambara zabura hari ibyo ukora ntibibanyure ndetse hari bakibaza ko ari uko batakubyaye nabo hakaba hari ibyo bakora nibikunyure ukaba kwibaza nabwo ko ari uko batakubyaye ariko naje gusanga ibyo bintu tutanabitindaho kuko ahubwo ni ibintu biba mu buzima rusange ni ibintu bisanzwe ko bibaho ku gihe cyose utari kumwe n'abakubyaye ntabwo waburaho intambara n'ibibazo nahuriyemo rero n'intambara n'ibibazo byinshi nari bubashe gutondeka ngo mvuge ariko kimwe cyo nibuka ntabwo nabashe kwiga kubera ko nta buryo nari mfite bwo kwiga nabashe kwiga primaire yonyine ndangije primaire icyo gihe mbura ukuntu nkomeza kwiga ariko aho ntari naharenga nibuka ko intambara yarabaye musaza wanjye nyine urumva arambwira ngo aragiye kubera ubuzima twe tubayemo nabwo bwari bumeze neza ariko nabwo nshaka kubwinjiramo cyane nk'uko nababwiye mu muryango iyo urimo hari abugiraho umugisha hari n'abandi baba batakwiyumvamo ni muri ubwo buryo rero musaza wanjye hari abo batumvikanaga kandi none urumva yari umuhungu abahungu buriya kwihangana ntabwo babishobora nk'abakobwa yarambwiye ngo ndagiye
ningaruka tuzabonana nimbaho nzagufasha uziga kuko yari mukuru nyine anduta intambara yabaye yiga mu cyo bitaga Serayi ageze mu wa kabiri ndibaza ko icyo giye barangirizaga mu wa gatatu njyewe icyo giye nari mfite nk'imyaka 10-12 ndatekereza nuko yaje kugenda arambwiye gutyo sinagira amahirwe yuko azagaruka nyine ngo tubonane kandi murabyumva niwo muryango nari mfite kuko niwe nari mfite nabonaga ari nkaho nubwo kubera nandutaga numvaga ari nkaho ari we papa ari we mama ari we mbona nyine ariko nyine Imana imukunda kundenza ishima kumutwara nyine iramutwara mu ntambara arapfa sinamenya ahantu yapfiriye naherutse agenda nyine ambwira ngo azagaruka ariko ntiyagarutse mu by'ukuri agahinda nageze icyo gihe nuko ntana niburi yo mubona nka namushyingura nkamenya n'urupfu rwe ariko nyine nabwo ibyo byakunze nakomeje ubuzima rero ubwo noneho bwanjye njyenyine kuko nyine nta wundi muntu wari uhari abo twari kumwe yari famiye nk'uko nababwiye ariko nyine musazanje we urumva yaragiye ibyo byari birangiriye aho ngaho nge nkomeza ubuzima nza kurangiza primaire ariko ndangije primaire mitanyizwa kuko nakijijwe ndu mwana ninjira mu idini rya deperi ngenjiramo mbikunze numva mpamagawe n'Imana nyine ngezemo nubwo nari umwana ahantu nabwira abantu benshi batwumva urubyiruko cyane hari igihe bavuga ngo nta byaha dufite na oya ariko buri umwana umaje kumenya ubwenge no kubeshya no gusuzugura n'umujinya n'icyaha cyakubuza ubugingo buhoraho icyo gero narakijijwe ninjira mwinjira muri adeperi maje kwinjiramo rero marume twabanaga kwa nyokuru nyine yari akiri umusore arangije amitishamo yaratari yashaka tubana amitishamo ibintu bibiri byari byakomereye ubuzima bwanjye arambwira ngo urahitamo kwiga cyangwa uhitemo kuguma muri abo basazi b'abarokore rero biba ngombwa ko mpitamo kuguma mu kirokore ariko cyane ko n'ubundi nkurikije uburyo twari tubanye icyo gihe bishoboka ko niyo mpitamo kwiga ntari bwige ariko mpitamo ikirokore ninjira mu kirokore kirokore rero nyinjiyemo za ntambara zo mu muryango nababwiye ni mu muryango iyo uba muri famiye uhuramo n'ibyiza n'ibibi bamwe baragukunda abandi ntibagukunde mbega ugasanguri wenyine ariko hagataho ngaho abantu bataza gutekereza ngo ese mama we yarari he mama nawe nyine ubwo agiye gushaka ntabwo byarangiriye aho ngaho no kuvuga ngo byarangiriye aho ngaho ni nkaho mama kwera atari yaranatureze na mahirwe nagize kubana nawe bituma tutanahuza mu by'ukuri kuko twanze guhuza neza wanashaka ikintu dupfuka kibura ariko biranga rero ikirokore cyamviriyemo kwirukanwa mu muryango nirukanwa ndi umwana muto ko buri iyo ugifite imyaka 14 uri umukobwa aba akiri imyaka mike ya pe ndabyibuka nagiye gusenga amasengesho y'iminsi ibiri nyarangije aha hantu ku barokore cyane bumve ngo Imana iravuga nagiye gusenga iminsi ibiri ku mudugudu wacu ahantu twasengeraga ngezeyo Imana irambwira ikoresheje mwarimu w'umudugudu irambwira ngo ningera mu rugo baranyirukana ariko nkumva ntibishoboka urumva umwana akuriye kwa nyirakuru ubyara mama nta yindi miryango nzi famiye ya papa ntabwo nyizi numvaga kunyirukana ndavuga se baranyirukana banyohereze hehe ariko nyine ngeze mu rugo cyane ko burya kenshi y'ibintu ari bibi birihuta nageze mu rugo nyine nsanga marume yarakaye aranyirukana anyirukana muri iryo joro saa mbiri z'ijoro kandi saa mbiri z'ijoro za hariya mu cyari Kayenzi ni nka saa munani z'i Kigali niko navuga nka saa munani impamvu mbivuga ari igihe mbivuga nkaseka kuko mba numva ari amateka yahise yarangiye ariko kubera ko dufite Imana ishoboye byose ubwo buzima rero nabuvuyemo bwa famiye gutyo imyaka yanjye 14
nibwo bansoye mu muryango baranyirukana mbihuza nuko Imana yari yabimbwiye numva nta kindi cyo kongeraho narasohotse muri icyo gicuku njya gucumbika ku muturanyi ngeze ku muturanyi umwana twanganaga arancumbikira amaje kuncumbikira bwenda gucya kandi Imana ijye mu umugisha iyo mbyibutse musabira umugisha aramerekeza andenze ishyamba ryari rihari ubwo ariko nari maze iminsi nigira inama yo gushaka papa ariko igiye namwandikiye letere ngiye kuyohereza baravuga ngo papa yapfuye rero yabaga hakurya y'iwacu bitagiruri muri Kigali ngari barambwira ngo yapfuye ariko nyuye ntari bujye no kumushyingura kuko nubundi ntabwo banyerekaga ko ari we papa cyane ariko ngerageza kumushakisha igihe rero namushakishije nibwo namenye ko yanapfuye nenda kugira ngo nzabonane nawe murumva amatelefone icyo gihe si yabagaho kandi nari nkiri n'umwana mu by'ukuri papa rero kwera nari bari baranungiye urutoki ahantu atuye nagiye mbaririza kwa runaka ndahagera muri icyo gitondo nyine mvuye kuri uwo mwana yaramerekeje murabyumva ndenga ishyamba njya kureba kwa papa ngezeyo nsangayo umugore wa papa arambwira ngo papa yasizabwiye ngo bazamfashe ngo bazamenye ngo arabwiye bazamumenyera umwana uri mu rugo kwa runaka nyine bavuga amazina yanjye w'amahoro ariko nyine nubwo babivuze nta kintu byatanze gusa nyine namenye umuryango wa papa ariko umuryango wa papa nkumenya atagihari rero namwe murabizi kwinjira mu muryango w'umuntu utanahari ari nawe ukwemera ari nawe ukuzi biba bigoye cyane ko buriya ubuzima tubamo bwa buri munsi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda usanga abantu benshi bitewe n'ubutaka bitewe n'imigabane kuba bakwakira mu muryango bakakwiyumvamo ntabwo bisanzwe ko narabigerageje nza gushaka na musaza wanjye yabaga i Rwamagana wo kwa papa nza kumusangayo tubana gahe gatoya ntibyagenda neza nyine mbonye bitagenda neza nkomeza ubuzima bwo kubaho mu bupfubyi muri make ngenda mbaho nabaye nabayaha igihe cyageze banyirukanye nkagenda nkajya ahandi aha hantu nyihavuga nabwira aba mama cyane kuba mama bubatsi ngo bafite impfubyi barera bafite abakozi bakoresha mu ngo navuga nti aba bantu izi mpfubyi n'aba bana bare izi mpfubyi barera n'aba bakozi bakoresha niba bashobora kuzaba urwandiko cyangwa intandamyi ndumva sinzi ukuntu nabisobanura ariko niba bashobora kuzaba urukuta rwo kubabuza ijuru koko nabaye mu ngo zitandukanye ariko ingo nabayemo nagiye nkura mu buhamya hari aho nabaga igihe kikagera akambwira ngo niba ari umugisha barawukoreye niba ari umuvuma barawukoreye ni ngende nkafata inzira nkagenda mu by'ukuri nta nikosa nabakoreye hakaba n'ahandi mbaye bakamfata nk'umwana wabo nyine ubuzima bugakomeza rero nabwira aba bantu badukurikiye ku rugendo TV niba rwose ushaka ubugingo buhoraho ukaba wumva ushaka ijuru waramaramaje gukurikira Yesu gira ibyo urambika hasi ukomeze urugendo uyu mwana urera nk'impfubyi mufate nk'umwana wawe uyu mukozi ukoresha mufate nk'umuntu kuko aba bana dutunga mu ngo ntabwo ubuze icyo ejo azaba ari cyo kandi ikindi naho wabona kumufata nabi abantu si babibone ariko Imana yo irabibona irabizi kandi Imana niyo izakubaza uko wabigenje mwibuke ko hari ijambo ritubwira ngo Yesu ngo azavuga ngo naje ngo ndwaye ngo niwandwaza naje nconje niwangaburira ngo nagusabye icumbi niwarima ngo icyo gihe ngo abantu bazavuga ngo waje ryari mwami ariko Yesu araza buri munsi arabasura ashaka kuza mu mukozi ashobora kuza mu mwana wo muri famiye akaza ari muri mukazi wawe akaza ari impfubyi urera nakomeje rero ubwo buzima butari bworoshye bw'ubupfubyi wabyumvise ingaruka z'ubupfubyi zo ntabwo zabura kuko ntabwo icyo gihe nabashe kwiga nk'abandi uko biga ntabwo nabayeho ndi kumwe na papa na mama nk'uko n'abandi barerwa n'ababyeyi
na rero na urumva nakuyemo ikintu kigikomere cyo kubaho nyine numva ari njyewe nibeshejeho icyakora Imana ikomeza kundinda tudatinze rero ubwo naje kugera igihengera igihe cyo gushaka nyine reka ibyo ngibyo tubigarukiriza aho ngaho twinjire ese byagenze gutemba inkumi ubwo nageze mu bukumi bwanjye nyine nkumi bwanjye narakomeje ndasenga nkurikira Imana mbana n'Imana Imana ibana nanjye ariko haza kugera igihe maje kuba mukuru nyine ngize imyaka 23 kuko nibwo nashatse mu myaka 23 rero ariho nabwira urubyiruko rw'abarokore cyane cyangwa abandi bantu nyine ba mama ari cyo usanga umuntu ari umudivorce cyangwa ari umupfakazi ariko akeneye kongera gushaka kuko ngiye kuvuga ku rushako niyo mpamvu mvuze ngo umuntu wese uteganya gushaka ibi binabyumve cyane hari igihe twibeshya ku bantu tugiye kubana nabo bikazatuviramo ikibazo kizabaho mu buzima bwacu igihe cyose kitazanarangira buriya kwinjira mu kibazo ukagisohokamo ugisohokamo ariko inkovu kayigumana ntabwo umutima uhita ukira kuko urumva niba wari umukobwa ugashaka nabi ntabwo uba uteze gusubira kuba umukobwa ubabangiye umugore iyo uri umukobwa ukabyara uri iwanyu ntabwo uteze gusubira kuba umukobwa niyo mpamvu babita femera ariko burya aba ari abagore nyine kaba kabaye nuko rero ninjiye mu rushako nabitekereje neza ahantu banderaga ndi imfubyi bankunda nyine ariko bampuza n'umusore tugomba kubana nibo bahuje nawe aho wabaga oya pasiteri wabo bantu twabanaga umugore we ne waduje n'uwo muntu yari mu rukoro rwo oya icyo gene naravuye naje kuva mu kirokore njya mu bantu bitaba Branham mbagezemo rero madamu uwo mugabo wa pasiteri wa Branamo niwe wamuje n'uwo musore ariko tukiri aho ngaho Branamo arimo ibice byinshi njye nari mu gice cyabo bita kwa William Soto Santiago hari aba bazi hari n'abababamo barabasha kubamenya rero naje gukomeza ubwo buzima nyine barandangiye umugabo ngerageza kumwanga ariko bangira inama ambwira ko tugomba kubana okay ndavugana mwangiraga iki numvaga nyine namukunze kandi urumva bari baduhuje vuba nari maze n'igihe hari uwo twakundanaga twari tumaranye imyaka 4 nibyagenda neza turarekana numvaga rero ngomba kwanza kwitekerezaho nkafata umwanya cyane ko nari ntari naba mukuru cyane imyaka 23 ku mukobwa abari yo gushaka ariko nanone ibikiri mikeya kuko ushobora gushaka ni 5, 6, 7 birashoboka ariko kubera ukuntu abantu banderaga bari baramfashe neza Imana ibahe umugisha mu mama aranyigisha arambwira ati rero buriya wenda ubanye n'uriya muntu ubuzima bwagenda mama pasiteri urabona yatubwiye ko amuzi azi imico ye urumva bidatinze rero naje kwemera kubana nawe ariko mvuga ngo ubwo nyine ngiye kuva mu buzima bw'upfu byingiye kuruhuka urumva icyo gihe bwo nemaje no kuba mukuru nubundi umuntu ageze imyaka 18 nibaza ko abavuye mu mubare w'impfubyi naye ninje mu mubare w'abantu bakuru nyine ibyo by'ubupfubyi aba ari amateka yakuranze waciyemo ariko nubundi n'ubukiriyo ariko ndavugana ubwo ngiye kuruhukira muri urwo rugo rero ariko ndugezemo nabwo ariko byagenze twarakundanye igihe gito cyane nk'amezi 6 duhita dukora mariage tujya mu murenge tujya mu rusengero turabana ngezeyo rero nsanga hari ibintu ntari nzi yampishe ntangira twatangiye dupfa amadeni yari afite amadeni arimo n'ibyo bitarambere ibyo dutangira kubipfa nta n'ukwezi gushize pe hari hashize nk'icyumweru kimwe abantu bakabyukaza kutwishyuza baza kutwishyuza abantu wenda barabyumva bumve ko ibi bintu abantu batabipfa ariko buriya
ikintu nshaka kubwira abantu ubundi ubuhamya mbutanga ngo bukomeza abantu kandi abantu bagira ikintu bakuramo ubundi abantu babiri bagiye kubana cyangwa babana mu nzu umugore n'umugabo akantu gato badahuje bagapfa bikemera kimwe n'ukuntu akantu gato bahuriyeho kabu bakabakubakika bigakomera rero niba bifate nk'ibintu bavuga tese ubwideni ide amadeni twara yapfuye cyo gye nari mfite akazi ntabwo nari inyazi yarayampishe rero ntangira kugerageza kuyishyura ndishyura kugeza ubwo nagiye ngurisha akantu kakarimo urumva bari baramaye ka mama yuko yatubyariye iwabo ari indushyi gato ya nyine ndakagurisha nari mfite bampa amafaranga ndazanishyura ideni ariko biranga amadeni yanga kurangira kari twarabanye icyo gihe ari umumotari nta perime afite ndavuga nti reka mushaka uburyo akora perime abone perime abone akazi mushakira uburyo arakora muhereza amafaranga ajya gukora perime ayitsindiye muhereza amafaranga ajya kuzana perime nk'uko mubizi njya muri famiye nabagamo kuko iyo famiye yari ikomeye ndababwira bamushakira akazi k'imodoka bamushakiye imodoka atangira gukora ubutagisimene aho rero niho byabaye bibikurusha uko yagendaga ubuzima bumera neza buhinduka neza no mu rugo byarushaga kuba bibi cyane aho ngaho yatangiye kutajya ataha mu rugo rimwe akavuga ngo yari mu kazi biza rero kugira intera ikomeye bigera ku rwego rw'uko ashaka kumara iminsi itatu adataha aho biraharenga bigera ku rwego rw'uko ashaka kumara icyumweru adataha nk'amazi se urya hehe bigenda gute akambwira ngo ntabwo ari twe duteka twenyine ntabwo njye nshaka kwinjira mu bintu byinshi ariko dufitanye umwana icyo gihe twari dufitanye umwana umwe rero ndasoza iby'urwo rugo hari abantu bakwibaza ngo ibyo bintu ari bubyihanganire ubyumva wakumva ari ibintu byoroshye ariko ikintu nyirizina cyanyweye muri urwo rugo byari bigeze kuri finale ambwira ngo nzakwica singushaka sinkukunda nzakwica nimara kukwica njye kwirega kandi urumva icyo gihe ndibaza ari 2012 cyari cyagiye nyine cyadutse cy'impfu mu Rwanda abagabo barimo kwica abagore barimo kwica abagabo byabaye ngombwa rero ko noneho mvuga naho bigeze nkwiye kurekana n'uyu mugabo aho kugira ngo anyice hanyuma namara kunyica mbe nahava bahakura umurambo reka turekane kuko nabonaga bimaje kwanga yaje kugenda rero agiye niyagaruka nanjye mpita mfata icyemezo cyo kwigendera me ku mwana wanjye afite imyaka itatu ngo kuko navuye muri urwo rugo ahantu njya mbwira abarokore cyane warahukanye nabwo nahukanye impamvu ntahukanye twari twaragiye twicara inshuro nyinshi muri iyo famiye yandeze ariko nyine akababwira ko atankunda tukajya mu bapasiteri akababwira ko atankunda rero bigeze kuri final vugana ariko ubu ngubu uyu muntu yanyica ibyo ari byo byose umuntu utanyweye ngo uvuge ngo yasinze akakubwira ngo yakwica burya yakwica kandi byaye bimaze igihe abantu bapfa pe abagore bica abagabo bica abagore ndavuga reka nigendere aha niyo mageze nkunda kubwira abarokore haruko nabarokore nyine havuga ati njyewe sinakora divorce birashoboka ariko nkunda kwabwira ngo nibigera kuri finali yo gupfa se uyu mugabo ubundi nakwica njye nabaye mu rugo rubi ndaruzi ubundi uwo mugabo akwishe koko gake umugore akwishe uri mu rugo rubi uribaza ngo wajya mu ijuru biragoye nagohoteye narijya uzi impamvu bigoye kuvuga ngo wajya mu ijuru mu gihe umugore akwishe nuko akenshi usanga abantu batarakoze divorce ariko bafite divorce zo mu nzu
urumva kubwo gutinya urusengero runaka ntabwo babatinya Imana. Uzi impamvu mvuga ko badatinya Imana? Uyu mugore uri mu cyumba cye, umugabo ari mu cyumba cye, nibyo ku cyumweru barakaraba batse imodoka, nanjye nayigendagamo icyo gihe, ariko tugiye ku rusengero nta wamenyaga ko hari icyo kibazo. Ariko tugeze mu rugo se ibibazo n'undi byabaga ari ibibazo nawo byagiye. Aba bantu babiri bambaye neza baje mu rusengero, urababona rimwe na rimwe baranicarana, ariko ni batani bagera mu rugo, umwe arinjira mu cyumba cye n'undi yinjire mu cye. Bakoze divorce mu nzu abantu batazi, ariko se ya mana dusenga izaduha ijuru ntabwo ibizi ko mwakoze divorce. Irabizi nubwo abantu batabizi, ariko yo irabizi ko muri divorce yo mu rugo. Ugasanga umugore n'umugabo bamaze n'imyaka itandatu batabana batanavugana, urumva baratinye ngo gukora divorce. Ntabwo ari uko nkangurira abantu gukora divorce, kuko nta kiza cya divorce. Kubaka umuryango ni byiza, kandi kubaka urugo ni umugisha, ariko nanone aho kugira ngo umuntu akwice cyangwa arabona agiye mbona wenda ngiye kuri polisi cyangwa ngiye mu rukiko, ngasanga mu rero n'umugore babanje gukuramo amenyo yose, urarindira kwa gukuramo amenyo, ubundi ibintu byanze nyine biba byanze. Njyewe njya nkunda kuvuga ngo ndi mu bantu bakoze divorce, ariko ndi no mu bantu biyakiriye ko ibyambayeho ubwo ari uko nguko Imana yari yemeye ko bitubaho. Rimwe na rimwe aho hantu ku bantu basenga bahita bavuga ngo arabeshyera Imana ngo umuntu ariyobora, oya da, bajye bamenya n'ubwo Satani akora, ariko hejuru ya Satani hari imbaraga z'Imana. Ntabwo buriya Satani irusha imbaraga Imana. Rero iyo bigeze ko Imana yabyemeye, ubwo hari abo buzabyigisha nabo bakakomera cyangwa bagakomeza. Ni byiza rero ko uri mu rugo bimeze gutyo, wasenga ugakomera kandi ugakomeza, ariko byagera kuri finali yo ku rupfu mukarekana. Kuko buriya urupfu ni ikindi kintu. Rimwe na rimwe ibi bintu byanyigishije ibintu byinshi. Naribajije ndareba nsanga mvuye muri urwo rugo mu bantu twari tuziranye mu nshuti, abantu nabonaga hafi yanjye gakina n'umuntu wigeze ambwira ngo akira n'ibihumbi bitanu. None uyu mugabo yanyishe nkapfa bakankingura, aba bantu niba nta n'uwamaye bibiri ngo ngure isukari y'abana, nibura barera abo bana nasize, ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu rero aho kwita ku nama z'abantu, umuntu ajya abaza Imana icyo yakora mu gihe kimukomereye akigezemo. Wavuye muri urwo rugo ujya he, uba hehe, uba mu buhe buzima? Birumvikana urumva nari narakuze ndi imfubyi, sinari busubire kuba mu miryango y'abantu mfite n'umwana. Iyo wabyaye uba wakuze, biba bisaba rero kushaka ubuzima. Nahise rero icyo gihe ndibaza niba nari ndibuka nari mfite 180, niko naje muri karitsiye ya Kagugu. Ndaza nyine nshaka inzu y'15,000 icyumba na saro, mbanamo n'umwana. Ndera umwana rero ubuzima burakomeza, nubwo butari bworoshye bwari bugoye. Birumvikana umuntu wakuze muri uru Rwanda nta n'ubutaka afitemo, ntabwo ubuzima bwari bworoshye. Ariko uko byagenda kose burya umuntu ibyo yacamo byose gake ubaho, wabaho nabi waburara, ariko ninjoro ukarya, warya ninjoro, mu gitondo ukabwirirwa ko ninjoro ukarya, ninjoro warya, mu gitondo ukabwirirwa, ariko ukabaho, nta kintu na kimwe ushobora kuba. Rero nuko natandukanye n'uwo mugabo tuza gukora divorce, birumvikana. Ariko n'ubundi nyivayo hashize igihe gito cyane, yari yazanye umugore ndetse amuzana natwite cyane. Ni ukuvuga ngo twagiye gukora divorce afite umugore n'umwana, ku buryo nibuka no ku rukiko haramubwiye ati iyo kerera kurega bari bugufunge, hatahubwo ujye umushimira. Ubundi se wemerewe gushaka umugore n'uwa mbere mutari mwakora divorce? Hako ibyo nyine biraba birarangira mu rukiko, amutegeka ibyo azajya akora,
ntiyabikora ariko wenda abuze n'ubushobozi bubikora ntabwo njya mbitindaho rero nakomeje ubwo buzima mba ndakomeza nyine ndi umudivorce urumva icyo gihe navuye mu abura namunyiva muri uwo mugabo nsubira muri ADPR nsubira gusenga buriya ijambo rivuga ngo ningwa nzabyuka ndarikunda kuko ni nayo mpamvu abantu baca imanza bagakwiye kujya batuza nta muntu ukwiye gucira undi urubanza kiriho kandi n'uwapfuye ntiwamucira urubanza kuko ntabwo ubuze aho yagiye nta n'ubwo ubuze iherezo ry'uko byagenze umuntu ashobora kuba ari umusambanyi ari umusinzi ari umunywa rumogi ariko mu gupfa kwe akihana Imana ikamubabarira ko ntabwo buri Imana ibabarira abantu kubera ko basabye imbazi ba pasiteri cyangwa kubera ko naje nka gusaba imbabazi oya Imana ibabarira umuntu kubera ko yihanye afite umutima wo kwihana aho yihaniye aho ngayihitimo babarira niyo mpamvu buri abantu bashaka kubeshya ngo umuntu yarimbutse ariko yabonye n'ubugingo aho rero naraje ndakizwa ndagumya ndasenga kandi nabwo ari uko ntari inkijijwe neza nari inkijijwe pe ndakizwa ariko maze nk'imyaka itandatu ndagwa ariko kera nyiri umukobwa najyaga nseka abantu bagwa nibazaga umuntu agwa gute bigenda gute nyine ngiye numvaga ntagwa ngo bikunde kandi ku bantu bakurikira urugendo TV hari nabandi bumva ko atagwa ngo bikunde bitanashoboka ari nayo mpamvu ari giye dutanga ubuhamya mu makomanteri ugasanga abantu baravuze ngo nubundi uriya ntabwo ari warakijijwe ariko yagakwiye gutekereza ijambo rivuga ngo umuntu nagwa azabyuka iyi Imana ibona bitazaba uko umuntu yakizwa kongera akagwa ntabwo ryari bwandikwe muri iyi bibiliya impamvu ririmo nuko Imana mu bumana bwayo yabirebaga ikabona ko ari rya umuntu akizwa kanagwa ariko ikongera ikamagurutsa akabyuka agakomeza urugendo rero muri iyo myaka itandatu nibwo naguye menya ko umuntu yagwa bigashoboka naguye rero nanone nubwo nari natandukanye n'umugabo ariko n'ubundi nagushijwe n'umugabo haje umusore arankunda arambwira turakundana urumva nari nyifite umwana umwe wari warashize impumu nabwo zashira none wongeye kwizera umuntu te ubugitsina gabo nabwo zashira ariko rimwe na rimwe ubuzima tubamo bwa buri munsi n'ubuzima dora dushakisha amahirwe eh niyo mpamvu umuntu acuruza butike aho mba kongera agacuruza nyine uburi mushakisha amahirwe yawe ariko kenshi ukayashakisha nabi rero iyo yashakishe nabi n'ubundi ntuyageraho niko navuga rero urumva nari narasenze nari mbizi ko ngomba kongera gushaka ku muntu usenga uvugana n'Imana ko barokore tumenyereye ko umuntu asenga Imana ikamubwira rero nari mbizi ko nzashaka navuga ngo haza pirate rero ndavuga ngo mbonye umugabo umurokore kandi oya nabwo ari umurokore nabwo ari umurokore ariko njyewe numvaga nzamusengera agahinduka gakizwa cyangwa ubwo nuko wumvaga umukunzi ariko nkibagirwa yuko na mama cyangwa mama wacu cyangwa marume ntashoboye kubasengera ngo bahinduke bakizwe ariko nkumva umugabo wazahinduka nkumva nyine bizakunda umugabo rero nabwo ahindutse ahubwo yarangushije noneho ndagwa burundu ndagwa ariko nguye mba umupagani wo mu rusengero ahana barokore bahumve cyane iyo uvuze kugwa hari abantu bari kumva kugwa ntibasobanukirwe umuntu waguye yari umurokore ajya mu biki nibyo ngiye kuvuga kuko ntabwo nabura kubivuga kandi nshaka ko abantu bakira nifuza ko n'abakibirimo mu rusengero bakizwa kuko iri juru tujyamo ntabwo ari ijuru ry'abakora ibyaha ni ijuru ry'abantu bari mu nzira ifunganye neza kandi bayihagazemo neza arimo kuyinyuramo neza naraguye rero nyine urumva turakundanye mvuga ngo nzamuhindura ahubwo arampindura nangira kujya njyayo nkaryamana nawe urumva tugakora ibyaha by'ubusambanyi nkavayo nkasubira mu rusengero bigera igihe rero
nananiwe kureka uyu mugabo ariko ndananirwa no kureka urusengero none rero mitamo kubifata byose kandi gacyara abandi bakiri muri icyo cyiciro abo niba ndimo kubwira banyumve neza nkajyayo nkavayo nkajya gusenga nkiyiriza ubusa mbese nkasenga Imana ikanambwira utajya ngo burakuri umupagano mu rusengero nabwo Imana yakuvugisha Imana irakubwira ko ndibuka ari n'igi Imana yambwiye ngo ubu rero noneho ugiye gutwita numva ngizemo ubwoba ndavuga noneho mbya undi mwana kabiri n'uwa mbere ko yananiye ubu nabibasha ariko nyine kubera kwa kuntu nananiwe kureka nyine uyu mugabo birananira n'ubundi kumureka ahangaha rero aha hantu nari impagaze iyo dusomye ibyahishuwe tubisanga mu bice bitatu igihe ijambo ry'Imana igihe ritubwira ngo ubwo udakonje urwandiko rwandikiwe Lewodokiya wibuke ko ijambo riratubwira ngo ubwo udakonje nubire ukabura akazu yazi ngiye kukuruka no kuvuga ngo uwo muntu Imana yaramurebye ibona nta ruhande arimo kuko iyo bana ari mu bapagani nabwo ari bumuruke ku ijambo yibuka ko ritubwira ngo Imana ikunda abanyabyaha ariko ikanga ibyaha y'abakristu beza nabwo ari bumuruke ahubwo uyu muntu nakazu yaza aho niho nari impagaze sinari inkonje sinari imbizi mbibamo nabibayemo igihe kinini kuko nabibayemo nk'imyaka itatu hari rero nyine urumva naje gutwita icyokora aneye inda nibwo namuretse kuko yaneye inda amajije kuntera inda urumva abarokore niyo beraganyagamo barahita bamenya ko natwize inda sihishwa ni ikimenyetso kigaragarira buri mwe wese abo twasenganaga mu byumba by'amasengesho aho twabanaga mu rusengero mbibona nyine kubwo bagiye kumbona nta kundi umugabo umubwiye ngo reka tubane ati ntabwo tubana arambwira ati genda ubanze ukureme inda numara gukuramo inda uze tubone gukora ubukwe tubane ndatinya gake ndaburiya reka mbabwire iyo wasenze ntabwo upfa nk'umuntu utarasenze natekereje ibintu bibiri ndavuga nese ibyaha narabikoze nibyo ariko noneho ninjya gukuramo inda nkapfa ndajya hehe nicyo natekereje mpita ntekereza ko nimpfa ndi burimbuke kuko niwapfa ukuramo inda ni nko kwiyahura ngo uvuge ngo urabona ubugingo ntabwo bishoboka ibyo ni ibyaha bigaragarira buri muntu wese ko uyu muntu wapfuye yiyahuye cyangwa akuramo inda hararimbuka ntabwo wakwihana urimo gukuramo umwana urimo gukuramo inda ngo ubone ubugingo ndavuga ni oya ndamugani rero umwana nzamubyara murere arambwira ngo dutandukane icyo gihe nibwo twese dutandukana inda yari itari yagira ukwezi arambwira ngo uzabage wifashe ati nama nakugira rero jya gusenga ya mana yawe n'ubundi wasengaga wiyoberanyaho ndavuga nari kunkubitiye mu kagunira ubundi hari igihe umupagani kubera ukuntu wamwimenyereje nabwira abantu bakurikiye urugendo TV mujye mwirinda kwimenyereza shitani n'abapagani kwa hari igihe umwimenyereza ugafatanya nawe ibyaha ariko iyo bigezaho bikomeye agukubita nk'ifuni numvise nkubise nk'ifuni arambwira ati twara kwigisha ariko wanze gufata ubwo yambwiraga umugabo wa mbere nawe akambwira ngo twara kwigisha ariko kre ntabwo ujye ufata disi uri umuntu mwiza aho rero nahavuye numva ngomba gusubira gukizwa kuko n'ubundi iyo wakuze na mu by'ukuri reka nkubwire gati iyo nakwanyo kuri buge nakwasuri buge nakwaso wanyu nakwanyoko wanyu ubundi nta kindi wakora uretse gusenga nese nibuka Imana rero yambesheje ndi mfubyi ndavuga ngo yamana yanoraguye bansiga mfite imyaka ibiri nkakura nkageza isaha iyi Imana n'ubundi niyo ngiye kongera gushaka
nibwo nahise mfata umwanzuro njya gushaka pasiteri Rwibasira kuko twari dusanzwe tuziranya mfata nk'umwana we mubwira ibintu byose nasize na kimwe aransengera ngira inama arambwiye ati inama nakugira ngwino mu rusengero usenge ubundi Imana izakurengera nguko uko nagiye gukirizwa Bethesda Holy Church kwa Rugamba magirira umugisha Rwibasira Imana imuha umugisha ndakizwa nyine ndeka ibyaha mva mu byaha gutyo ubwo ariko urumva ndatwite rero baje kunyakira maje kubyara urabizi ko na muntu bakira gitwite nimaze kubyara baranyakira bamaje kunyakira ubwo urumva umwana nawe ndamureze ndi ngenyine kumugabo ko yambwiye ngo nzabage nifashe niko byagenze na n'ikinyomoro yaguriye uyu mwana umwana ndamutwise ndamubyara umwana ndamurera agize imyaka ibiri rero umugabo agaruka kunsaba imbabazi agarutse kunsaba imbabazi ibi binantu babyumve kuko hari n'abandi bantu bihambira ariko ntabwo ari byiza kwihambira iyo wihambiye nyine uhura n'ingaruka z'uko wiziritse ansabye imbabazi ndavuga nti buriya rero uriya mugabo wenda yahindutse nirengagize ibyankoreye byose ndavuga nti rero reka mwemere aho kugira ngo abantu bavuge ngo mama Reina urumva yarongiye arabyara yanze umugabo ndamwemera nyine kandi undi nk'umukristo bagusabye imbabazi wazitanga icyo nabuze ni ugushishoza no kugira amakenga ariko kumuha imbabazi byo byari ngombwa ubundi ku mukristo ugomba gutanga imbabazi niba nawe unyumva udatanga imbabazi ubabarire abo wumva utababariye bose ubundi dukomeze urugendo naramubabariye rero aza mu rusengero arambwira ngo ashaka ko tubana aza mu rusengero Bethesda baramwakira bamaje kumwakira twihuse baratwerekana mu rusengero ubwo dutangiye umushinga w'ubukwe birumvikana dufitanye n'umwana bamajije kutwerekana mu rusengero rero tujya no mu murenge buriya twari dufite ubukwe 2019 kuri 7/12 ubukwe rero wabyumvise twavuye mu murenge umugabo naramubabariye ariko nubwo namubabariye nyuma aho naje n'ubundi kumufatira mu bagore ariko kwera kubuka bwaburaga iminsi mike ubundi hari ukuntu cyane abagore wihagararaho ukavuga uti reka nihangane cyangwa umukobwa sha ukamufatira mu busambanyi ukavuga uti uyu musore azahinduka n'ubundi abantu bavuga ngo iki ubukwe buburi by'umweru bingahe baravuga ngo iki ndashinyiriza ariko icyo gihe nyina nsaba n'imbabazi ariko nyuma ndongera ndamufata kaka na kabiri kandi gutari kubundi kandi twaravuye mu murenge twamufata gute mu buhe buryo gaki nakubwiye rutazi kwihisha ubundi nakubwiye urumva nanga ubuhamya ariko nabwo mba nshaka kwinjira mu bintu by'imbere cyane impamvu mba nashaka kubyinjiramo cyane nuko nzi ko ibi bintu tuvuga bifasha abantu ariko ni nibintu abana bacu bazakura bakareba yari umunyamwaku rwose baze guhora umufata oya urumva ubundi saa Imana igeze kwikugaragaza urafatwa nahese ntabo wabonye ejo bundi bafatiwe mu rusengero ibaze ko buri uriya mugabo bafatiye mu rusengero ibaze ko ejo ndanarice ndabitekereza nekereza ko yakunaye n'uriya mukobwa bagapanga gahunda z'ubukwe bakagera igihe cy'ubukwe bakamufatira mu rusengero ko batamufashe mbere butari bwanabo nyine yo hageze kufatwa urafatwa ndihangana ndavuga nti ibi bintu ariko ntabwo n'ubundi se nakora iki ko nasohoye invitasiyo narazitanze icyongeyeho ndi n'umudivorusi none abantu baravuga ngo iki nimbivuga ndaceceka ariko nongeye kumufata ubwa kabiri ahambwiye atumva nkubwire biri mu magambo yambabaje numva noneho atumye mureka iteka ryose harambwira ati ubundi abagore urajya ngo nzabareka nzabajyamo mpaka shawe muraseka
ari ibintu biba bibabaje ariko nanjye nanjye ari igihe mbinsetsa iyo mba numva ari nka filime yabayeho arambwira atumva aba bagore ntabwo nzabareka nzabajyamo nubibwire iwacu ko nabagiyemo nzavuga ko ari bo nkunda ntagukunda ibaza umugabo mugiye kubana mwanabyaranye musigaje kujya mu rusengero ibyo abimbwira na hari hasigaye nk'iminsenda 15 cyokora ngo kandi ngo wakuze ngo uri mfubyi urababara nzakwabaza kurenza uko wababaye ngo ikindi wakoze divorce uzaze witeguye indi divorce ahubwo wagira ngo yari arimo kuhanura nuko atarabizi amaze kumbwira amagambo atatu numva nshyize ubwenge ku gihe nibuka bwa bupfubyi nakuriyemo ukuntu bumera nibuka rwa rugo rundi nabaye mukuntu narwubatse ari urugo rubi kugeza dukoze divorce na rugo ndarwibuka nibuka kwambwiye ngo noneho n'urundi rero ngo nzaze niteguye ko tuzayikora numva ndikanze ariko mbonana n'ayandi mahitamo nyifite urumva aho hari habura nk'iminsi 15 rero habura nk'iminsi 10 ngo ubukwe bube pasiteri abarampamagara arambwira ngo ubukwe bwasubitswe nabwo buzaba ni kubera iki arambwira ngo muzaze ku rusengero tubabwire impamvu baraduhamagara twese barampamagara nayo baramuhamagara tujyayo kwicara mu bashinzwe ingo na pasiteri ubishinzwe baratubwira ngo tugendeye ku myitwarire mibi yawe wowe kanaka bavuga uwo mugabo tugendeho ko twashatse amakuru ahantu hose amakuru yadusanze turakurikirana dusanga niyo ntabwo twemera kugusezeranya kuko dusezeranya umukristo ufite ubuhamya buzima ariko amahirwe turi bubahe namwe kera n'ubundi mwarabyaranye ntaho ari bujye genda wisubiraho mu mezi atatu tubasezeranye tubakorera ubukwe bwiza mubane mwubake ariko twuba dusezeranya abantu tuzi ko bagiye kubaka urugo rugakomera Imana w'umugisha Bethesda Holy Church ndabakunda itorero ryanjye ndarikunda kuko narahatabariwe urumva mbese bagira ubushishozi niko navuga umugabo rero yaravuze ataho kugira ngo mbikore turarekana nuko nyine narekanye nawe nawe mukora indi divorce ntabwo twari twayikora ariko urumva tuzayikora kuko n'ubundi se ko tutabanye hakabashize imyaka ibiri tutabanye urumva n'ubundi tuzayikora hikomereza ubuzima bwe nanjye nkomeza ubwanjye ubwo rero nahise mfata umwanzuro icyo gihe numva nyine byari bigeze ko mpitamo igikwiriye nguma mu rusengero rwanjye nkomeza gukurikirana nyine gahunda z'itorero nk'uko bisanzwe birumvikana ndakomeza nyine nk'umugenzi ugiye mu ijuru numva ubona Imana yangiriye igihe nagwaga ikongera ikambyutsa nkava muri wa mubare w'abapagani bo mu rusengero numva ntabwo ngomba kupfusha ubusa rero mpitamo kuguma mu rusengero umugabo nawe arakomeza aragenda akomeza gahunda ze nguko uko byagenze rero ubwo dutegereje nyine gukora divorce aherutse kumbwira ngo hashaka ko dukora divorce nyine kugira ngo tuyikore no gusubira mu nkiko kuko n'undi twasezeranye imbere y'amategeko y'u Rwanda ati nari nibeshye nzi ko ntabawe kumisanga kubera ko nari mfite isezerano ry'Imana ryuko nzashaka nsanga uwo muntu nayo waruje ari pirate no kuvuga ngo uracyari kuri rya sezerano n'ubundi utegereje wa nyawe cyangwa warahabutse wabivuyemo oya aho ntabwo nagusubiza n'ubuzima bwanjye bwite nimba koko ufite isezerano ubwo ni ibintu wenda biri kumvikana hakaba haraje undi muntu wa kabiri ugasanga ari pirate kandi ukabuzi ko wavuganye n'Imana ubwo utegereje utari pirate okay murakoze cyane nkuko nakubwiye ngo ubwo n'ubuzima bwanje isezerano cyangwa sinditegereje nkaba ntabwo nanguhaye igisubizo kiri cyo kuko bishoboka ko nashaka bishoboka ko ntanashaka
hakomeza nkarera abana banje ahubwo kuri wowe amahitamo yawe naya iyi saha icyo numva nkize imbere n'ubuzima bw'abana banje ahubwo ahubwo Imana ime uburyo nyine ngumya nunga abana banje bige bakure ndumva ari ibyo ahubwo uvuza aho hantu reka Imana ibiguhe ariko nanone izanye n'umugabo w'umugisha nawe nta kibazo rwose urugendo TV tukaza tukabyereka abantu ko Imana yajyanye pirati ishaka kuzana original hari akantu wari uvuze mu kanya ati Imana impe kwitungira abana imfashe mu mibereho imibereho imeze ite y'umuntu ufite abana babiri badafashwa na basi urumva mu by'ukuri ubuzima bw'abana badafashwa na base kandi uri mama barera urumwe uburi papuri mama birumvikana utare udafite n'ikibanza udafite n'ikintu kuri amafaranga rero n'ubuzima bugoye birumvikana no kuvuga ngo abana bakeneye kurya bakeneye kwambara bakeneye kwiga rero wisanga mu buzima rimwe bariye ubundi ntibariye rimwe bize ubundi babirukanye nubwo buzima ubusanzwe nk'ubw'abandi bose cyane cyane iyo umuntu ari muri ubwo buzima ari no kwisengera ameze neza nubundi imigozi imukurira ishaka kongera kumugusha ntigibura cyane cyane ifatiye ku buzima burimo butameze neza hakaza nk'umugabo usaza ufite amafaranga akabwira ati ndagufasha guhindurira ubuzima abo bantu ntabwo ujyuhura nabo ntabwo abo bantu ntabwo babura gaki uretse nanjye nawe kubura umunyamakuru uri kuri social media abo bakobwa uhura nabo kuko barahari bakurusha ubushobozi kandi bakona akavuga turi ya mutipe tumuzanishije kashi byakunda abo rero mu buzima bwa buri munsi umuntu wese ugiye kumuka wabazi mukiri muzima ahura nabo ariko byitwara mu terera ariko hari ijambo rivuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga atari Kristo duha imbaraga wagenda nyine ugafata ibyo bifaranga gakemura ibibazo ariko ku bwa Kristo uduha imbaraga kandi ku bwa bugingo dushaka niyo mpamvu wihangana ugashinyiriza kareka gufata ibyo bifaranga nubwo ari byinshi ukarindira manu y'Imana niki kintu wabonye mu gihumaza uri wenyine cyavuye mu kwihangana cyavuye mu gusenga ikintu nabonye cyavuyemo ni byinshi urumva nk'uko natangiye mvuga ubuhamya nta muryango mfite ngo uramfasha na papa na nyine navuga ngo njye n'abana banjye tubaho mu bitangaza by'Imana buriya se iyo wishyuye inzu utazi uburyo uzayi uyubaye mu nzu utazi uburyo uzayishyura ukarya utazi uburyo uzarya abana bakiga utazi uburyo baziga kandi utari muri ba bantu nk'uko bivuze azaza n'icyo kigabo ngo wemere ibyo kikubwira koko ibyo bintu se bivuye mu mbaraga z'Imana ubuzima bwanjye n'abana bwonyine bunyereka ko byavuye mu masengesho yego nawe uri muri ba bantu bavuga ati mfite umugabo ukomeye cyane mpa byose ari we Yesu ntabwo wagakwiye kuvuga ko ari ntawe ubwo arahari Yesu arahari azajya kumenyera byose binyuze mu murimo w'Imana ukora binyuze no muri Imana nyine zigenda zitandukanye Imana ibifite uburyo ibigenza bwinshi cyane ubusanzwe ukora iki mu murimo w'Imana ndi umunyamasengesho ndi umuvugabutumwa nibyo nkora ndi umunyamasengesho ntabwo uri umuhanuzi gati rero icyo kibazo nyine nkunda kugisubiza abanyamakuru kenshi yo turimo kuganira ibi bintu ubundi Imana umuntu wese yamukoresha impamvu mbikubwiye Imana ishobora kuncama igakora ariko ntabwo njya numva najya hariya ngo mvuge ngo ndi umuhanuzi kuko maze kubona abantu benshi bagiye babyirata
ariko bikabaviramo ibindi bibazo. Rero umugakiza umamagaro namagariwemo nyizwa ndi umwana, nemera ko turimo gusenga uko turi hano uyu kamera nawe. Nemera yuko Imana ishobora guca mu wo yashatse uwo munsi. Bivuga ngo uyu munsi naba ndumuha, uyu munsi mugiye Imana yankoresheje ndi umuhanuzi, ariko binashoboka ko hari n'igitankoresha. Rero kuba umuhanuzi njye ntabwo mbona ari ibintu umuntu yakwiyita ngo avuge ngo ni ibintu bihoraho igihe cyose, ahubwo ahora asenga asaba Imana. Nibyo mu gihe yamukoresheje, kubo yamukoresheje bavuga ngo uriya ni umuhanuzi, ariko ushobora kuvuga ngo uri n'umuhanuzi ugasenga bakakuzanira umuntu ngo umusengere Imana nivuge, akaba atese bwa buhanuzi bavugaga burihe. Rero icyo kintu unyihanganire, njye nkunda kugisobanura mvuga ngo Imana umuntu wese yamukoresha ashimye kwikoresha cyane, kubundi cyaradukizwa. Uretse iby'ubu ngubu njya kumva ngumva hari abavuze ngo isaha y'ubuhanuzi irageze ngo ngiye kubahanurira, ntabwo biriya bintu byabagaho. Ubundi twarasengaga isaha y'Imana ishaka kuvugirishiriza abantu ikabiri buce mu muntu tutazi. Imana ibahe umugisha. Hari n'ubundi buryo nabonyemo usigaye ukora ibiganiro byo kwigisha abantu, byo gufasha abantu, ivuga butumwa n'ubundi nabyo binyuze ku murongo wa YouTube. Channel yawe wayibwira abantu turi gusoza yitwa ngo iki? Yitwa Hose ya Gatandatu TV. Inyuraho iki? Ijambo ry'Imana. Ubwo abantu bari kureba ubuhamya n'ubundi bahita bamanuka bayikoreho subscribe, ndaza kubafasha kubegereza link kugira ngo mujye mubibasha kuyigeraho neza. Turi kugana ku musozo, abantu badukurikiye bari mu bice bitandukanye ndabashimiye cyane kumeza kubana natwe, ariko nanone ufite ijambo ry'Imana, ufite bibiri ibyo ari byo byose, reka tubwire abantu bakurikiye Urugendo TV ijambo Imana yagusize ku mutima rigiye kubafasha mu gihe bari kureba ikiganiro. Murakoze cyane. Hano hari ijambo muri no minsi numva nabwira umukristo wese, nyamukristo uri mu rugendo, uwemeye kuba mu nzira ifunganye, kuko hari n'abandi bantu bari mu rusengero ariko banze kwemera inzira ifunganye, aho kugira ngo bayemere bayivamo kandi bagashaka kwitwa abakristo. Ariko iri jambo ndaribwira umuntu wumva ari mu nzira neza, cyokora n'undi ushaka kuza mu nzira ifunganye, nawe Imana yakicaye ku ntebe y'imbabazi yaza muri iyo nzira, tugakomeza urugendo rujya mu gihugu cyo mu ijuru. Ni ijambo rero dusanga muri Yohana 14 rivuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Ubundi Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Yesu uyu nguyu nk'uko mubizi n'uwo Imana yatanze ari umwana wayo w'ikinege, aremera ajya ku musaraba aradupfira, hapfira umunyabyaha aho ari hose, nanjye arampfira ndimo kugira ngo tuzabashe kubona ubugingo buhoraho. 14 rero umurongo wa mbere haravuga ngo nimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo kwa data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbibabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo. Amen. Numurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Iri jambo rero Yesu agiye kuzamuka azamuka ajya mu ijuru, yabwiye abantu ati ngiye kubategurira aho muzaba. Arababwira ngo mu rugo kwa data hariyo amazu menshi, ngo kandi ngo iyaba atahari mba mbibabwiye. Aratubwira ngo nzagaruka mbajyaneyo. Impamvu yabwiye abantu akababwira ngo iyaba adahari mba mbibabwiye ni uko yari abizi ko abantu kwizera kwacu kugorana, ariko aradusobanurira aratubwira ngo hari amazu menshi kandi azagaruka tujyaneyo. Rero nabwira umukobwa wizera Imana, nabwira umusore wizera Imana, nabwira umugabo n'umumama, nababwira ngo nimuhumure, mukomere kandi mukomeze urugendo.
birashoboka ko ari bya burimo gucamo bitakoroheye birashoboka ko burimo guca mu ntambara zitandukanye ariko humura ukomeza urugendo kuko mu rugo kwa data hari amazu menshi kandi Yesu agiye kuyategura agiye kugaruka gutwara itorero aho ari natwe tuzabaneyo kandi nanone nkababwira ngo ijambo riratubwiye ngo mwizere Imana nanjye munyizere mwizere Imana mwizere na Yesu uwo kwizera Yesu ngureke kwizera Imana uwo kwizera Imana ngureke kwizera Yesu bivuga ngo wizeye Imana ni wizere Yesu ubobyishye yo wizeye Yesu ni wizera Imana ubibyishye ahubwo ijambo riratubwiye ngo wizere Imana na Yesu mwizere rero navuga ngo Imana ibahe umugisha kandi ibahe gukomera ibahe gukomeza murusheho kwitegura kugira ngo tuzabashe kuba muri aya mazu Yesu yaduteguriye birababaje kuba yaragiye kudutegurira anabitubwiye ko agiye kudutegurira ariko byarangiza ukazaburayo muri rimbyi ukora se yararirimbye aravuga ngo kutazajyayo ni igihombo ngo kuba arasenze kandi ukaririmba ariko ugasigara ngo kutazajyayo ni igihombo ita ku iherezo ryawe kandi wite ku rupfu rwa kabiri aho kwita ku rwa mbere uyu mubiri twambaye ni uyu munsi wapfa abantu barapfa uko bwije nuko bukeye ariko ikizakurikira nicyo gikomeye kugira ngo uzave muri uyu mubiri wisanga utagiye muri aya mazu nicyo kibabaje ni nacyo gikomeye ariko mu gihe wava mu mubiri ujya muri aya mazu ntacyo bitwaye rero Imana ibahe umugisha numvaga nababwira iryo jambo nabibutsa ko mugomba kwitegura kuko amazo yarubatswe arahari tuzabamo Imana ibahe umugisha urugendo TV nukuri gena bemera